ndi former soccer abana ari umuntu wakina umupira w'amaguru nawutangiye nkiri umwana nk'uko abandi bose babitangira ngira igihe kirekire cy'umupira w'amaguru ngera mu gice cy'abantu bita elite cyangwa senior ndabikina nyuma yo gukina iyo kariyeri ndayihagarika nyishyiraho akadomo hanyuma ntangira kariyeri ya coaching nakiniye nka Rayon Sport Reyo abareyo nakiniye Kiyovu Sport abareyo muri comment mwigaragaze kinaga kuri kangahe ngewe nimero nambaraga mu mugongo ni nimero 10 ni nayo nimero nambaye mu buzima bwanjye ubu tuvugana nicanye na namba 10 cyane oya kakanu kanya ikintu kiba cyarabaye umwaka ushize wakibuka uryamye ugaturi kugaseka nta muntu uhari ngeze mu Budage nabonye abantu bagenda kuri scooter ndayifata scooter nyijyaho iranjyana ariko nabuze ahantu mfatira feri so feri rero kuntu byagenze mu Kinyarwanda rukundo abantu bavuza induru Hello again my people, welcome back ku Mamapreneur podcast. Yewe ndi Clarisse nk'ibisanzwe ariko nkuko mubibona mfite umutumirwa udasanzwe ntago ndibuze kumuvugaho ibintu byinshi ariko those who know they know bakagombye kuba bamumenye already. Nande muvuge cyangwa urivuga? Reka nkureke wivuge ko aba legend barivuga. Murakoze cyane. Ngiye mu mazina y'ababyeyi banyita Nonde Mohamed ariko amazina y'umurimo banyita coach. Wow. Ni karibu rero ku Mamapreneur podcast. Murakoze cyane. Nkunda kugira abashyitsi ariko uyu munsi nagize nyine umushyitsi udasanzwe ntago bamenyereye cyane yuko mba ndi kumwe n'abagabo ariko uri umwe muri mu bagabo bake maze guhostinga. I'm so happy, I'm so excited. Ikindi navuga nuko abantu banjye nyine bakunda abantu, so iyo tubonye umushyitsi rero turabicelebra turabinywera, niyo mpamvu twazanye drinks. Cheers. Nabo aho bari bose, grab your cup of coffee, your drink and everything, and let's cheers. Welcome our guest Nonde Mohamed. Hanyuma rero aho muri hose nyine nkuko nari mbivuze nk'ibisanzwe mu modoka mu kazi kanyu cyangwa kabandi niba mutakishe wambare kuteri niba uri mu gikoni uri guteka ushake uburyo udukurikirana ko iki kiganiro kiraryoshye ntuze kugenda utakirangije wibuke subscribe wibuke gusharinga niba hari inshuti yawe please share and stay with us. Nonde umeze ute? Ndishimye kuba ndi hano ku muntu udakunze kwakira abagabo. Anyway ubwo rero kuba gender ngezeho ndishimye cyane kuba ndi hano. Yeah. Wambaye neza? Ni nk'ibintu bisanzwe n'abantu baba coach ubundi turabisabwa kugira ngo tubyigishe n'abandi. Oh, that's cool. Yeah. Okay. Wakomeje uvuga ngo coach ngo hari abakuzi hari n'abatakuzi. Muri make utwibwiye Nonde ni muntu ki? Nonde ni umugabo uko mubibona. Mu magambo make rero nkuko wari ubinsabye nkaba ndi former soccer abana ari umuntu wakina umupira w'amaguru nawutangiye nkiri umwana nkuko abandi bose babitangira ngira igihe kirekire cy'umupira w'amaguru nkina mu bice by'abana ndazamuka ngira igice cy'ingimbi nkivamo ngera mu gice cy'abantu bita elite cyangwa senior ndabikina nyuma yo gukina iyo kariyeri ndayihagarika nyishyiraho akadomo hanyuma ntangira kariyeri ya coaching natangiriye ku bintu bita grassroots mbigirira n'impamyabushobozi ya FIFA
Wow. ishyirahamwe ry'umupira ku isi, hanyuma mvaho njya muri elite, nawe ngiramo amalisanse yaba mu Rwanda, ngira amalisanse yaho bita lisansi za CAF. Hanyuma nyuma y'u Rwanda ntabwo inzozi zanjye zari ukuba coach w'igice, so ndabikomeza njya mu gihugu cy'Ubudage, ngeraho naho muri DFB, njyayo nayo andi mahugurwa ndayakomeza, hanyuma nza no kugirirwa ubuntu mbasha gukorana na company yitwa Rush Soccer y'Abanyamerika. Wow. Iyo ngiyo yarambustinze cyane, yangejeje kure kubera ko nabashe no gukorana na university yitwa Harvard, nza no kuhavana impamyabumenyi. So muri make y'urugendo rwanjye n'urwo, ariko ikiri muri ibyo byose, izo mpamyabushobozi byose ikintu zubakiyeho ni ukuba umuntu ashobora kuba afite ubushobozi bwo kuba yakwigisha abana siporo in general, siporo iyo ari yo yose, hanyuma biri mental n'ibiri physical. Uyu munsi abantu bose bararwana n'umubiri, so nkaba ndi ebo rero yo kuba nanakoresha abantu ibyo bita gym cyangwa kudevelopinga body ku rwego rwose. None ibyo nibyo nashakaga. Wow, Nonde. Uzi ko kumva CV yawe, like nari nsanzwe nkuzi, ariko now there is so much more ntarinzi, nanjye mbaye surprised. Ni byinshi ku muntu. Ntabwo ari byinshi kubera ko dukunda ubuzima, kandi ubuzima iyo butameze neza nyine ubwo tuba turi kubutakaza. Ni nayo mpamvu kunyakira muri no platform yanyu, wambwiye ko majority ari igitsina gore, so igitsina gore rero nicyo kiri muri involve muri siporo, muri siporo ku buryo anyway ndumva ngewe nageze hano nagakwiriye kuba I am inspired actually muri community yanjye abamamapreneur dufite challenge ku itariki ya mbere z'ukwa gatandatu ku bintu bijyanye na health, ubona siporo zirimo, so ubwo bagize amahirwe rero kukubona. Abatari bafite amakuru y'ukuntu bazabigenza, ndibaza ko mwamubonye coach azaba helping you guys, reach out, ask for help if you need it. Ariko tutari twatandukira kuko ndumva umbwiye ibintu byinshi cyane, ndashaka kubijyamo deep. Wambwiye ngo wari soccer player, wakiniye iyihe kipe? Kipe nzikeneye nkubwiye amakipe nakiniye, dushobora kugera mu gitondo abanzi neza bashobora kuzabishyiramo muri comment, ariko mu magambo makeya nakiniye nk'amakipe azwi ayaza mu matwi y'abantu cyane. Nakiniye nka Rayon Sport. Reyo, abareyo. Nakiniye Kiyovu Sport. Abareyo muri comment mwigaragaze. Nakiniye Kiyovu Sport. Anyway, ni ikipe ziba zikompeta z'abakeba, niko nabivuga. Nagiriwe amahirwe nubwo ntari kuri rido y'abantu bavugwa cyane, ariko nagiriwe amahirwe yo kuba ndiho muri izo ekipe ebyiri, kandi numva nanjye biri muri parcours nagize nziza. That's amazing. Kinaga kuri kangahe? Ngewe n'abantu banze neza banyitirira umwanya nakinaga. Ngewe nakinnye nkina hagati, nimero nambaraga mu mugongo ni nimero 10, ni nayo nimero nambaye mu buzima bwanjye. Ubu tuvugana nicanye na namba 10 cyane. Oya kakanu kanya. Number 10 in the house. Nonde. I'm so inspired. Nagira ngo sabe buri muntu wari we wese kameme niba utari na happy for me ko nicaranye n'umu legend, ube happy ko twicara ko Nonde yagarutse, you know, simwari mumukumbuye namuzanye, you know. Urambwiye ngo waragiye urakina, umaze gukina uriga uba coach, wiga Harvard, wiga mu Budage, wiga banzara kandi countries, so Europe na America kugira bikorohera. Wize Harvard University? Nahakoreye amahugurwa nahize. Mani ngese ko bataranyakira uranarenze. Ni ubuntu bw'Imana, Imana rukunigira neza. Wow.
wakoze amahugurwa y'ibiki muri Harvard? Nakoze ibintu bita physique cyangwa ibintu byo gukora umubiri, developing muscles. So your training? Yeah. Okay. Developing muscles no gukora ibintu bita icyo bita analysis, sport analyst. Ushobora kureba ikintu umuntu akora ukabona icyo abura ukaba wakimwongerera. Ushobora kubona uburyo abantu bakina muri tactical ukaba wakora uburyo nawe bwa tactical cyangwa formations. That's amazing. Yeah. None se wamenye ryari yuko sport ari ibintu byawe, ko ariyo career yawe izagutunga ubuziraherezo? So how did you discover your talent? Nabimenye nkiri muto, nkuko mubizi iyo umuntu atangiye ikintu akiri muto ntagire ibindi bintu avanga. Mu buzima bwanjye ngewe nta kandi kazi nakoze. Nyuma y'amashuri yose nize nzi gukora ibintu byinshi, ariko muri ibyo bintu byinshi nzi gukora nta kindi kintu nakoze kitari sport. Mfite ubumenyi bwinshi cyane, mfite ubumenyi bugendanye n'ikoranabuhanga, mfite ubumenyi bwo gukoresha amaboko, mfite ubumenyi bwinshi cyane, ariko muri ubwo bumenyi bwose mfite nshimira n'Imana ko mbufite. Ariko icyo nashyize imbere numvisha ko ariko gishobora kumbera umurongo wo kubaho njye n'umuryango wanjye cyangwa n'inshuti zanjye, ni siporo. Ni nayo mpamvu uyu munsi nyirimo. Urumva urugendo rwose nagize uyu munsi nkaba nkibirimo, ni ukubera yuko aricyo kintu numva ari choice yanjye, ari passion yanjye. Ubwo ukina mu ikipe bwa mbere ufite nk'imyaka ingahe? Njyewe natangiye gukina mfite imyaka 15. Kera mu gihe cyacu ku myaka 15 wabaga uzi gukina umupira washoboraga kujya ku rundi rwego. Mbega wowe wabaye icyamamare ufite Kenza? Sinzi ko navuga ko nabaye icyamamare ko njye nta muntu w'icyamamare ngira, ni nayo mpamvu hari ngira inzozi nini. Mba numva ibintu byose umuntu yagezeho nk'umuntu nanjye nabigera, ni nayo mpamvu numva nta cyamamare kibaho. Waramamaye. Nose uyu utamamara mba nagushyuhiye se kuguhiga kugufatisha? Ni ubuntu bw'Imana buriya mba nagiriwe. Ariko nabyo ndabishimira. Ubwo nyine nari nkakubaje ngira ngo numve, urumva watangiye ufite Kenza. Yego. Ngiye mfite abana, hari n'abandi babyeyi nzi bagenzi banjye baba bafite abana, ariko ugasanga wenda we arimo gutekereza yuko umwana kuba yikinira agapira hariya mu gikari ari ibyo gusa byo kuruhuka avuye ku ishuri, nta atabijyamo ngo abe ariyo career yiwe, kamuforosa wenda kujya kwiga engineering cyangwa se kujya kwiga management. Wabwira iki ababyeyi? Ni gute bamenya talent z'abana babo, bazishyigikire bareke kuba forcinga mu bindi bintu? Icyo nabivugaho, mu Kinyarwanda bo babivuga neza, baravuga ngo igiti kigororwa kikiri gito. Iyo wagize amahirwe yo kugira umubyeyi uri smart ubyumva, agomba guha umwana amahirwe yo guhitamo icyo ashaka, hanyuma ukamushyigikiramo muri icyo ashaka. Muri siporo ho rero iyo ugize amahirwe umwana agatangira kubyumva akiri mutoya, ko mfite urugero rutoya, natoje equipe nationale cyangwa académie nationale iyo bita Isonga mu Rwanda. Mu Rwanda igihe cy'imyaka 4. So ibyo ngibyo rero byampaye experience ikomeye ivuga ngo umwana umufasha ari mutoya ashobora kugera kure hashoboka, kubera yuko icya mbere aba yagizemo amahitamo ye, icya kabiri aba yagize n'amaboko amufasha kugera ku byo ashaka kugeraho. So ni ibintu rero byiza yuko umwana mu gihe akiri mutoya umuha amahirwe kugira ngo agire uguhitamo kwe, icya kabiri ukamushyigikira mu mpano ushobora kuba umubonamo. Wow. I am so inspired. Thank you. None se wowe kuba umukinnyi wamaze kwinjira muri career, urakina, uratoza abana, wowe ku giti cyawe ndabizi ko career twese hari igihe twinjira muri career kugira ngo tubyungukemo, kugira ngo dukine tubone amafaranga bidutunge nyine mu buzima. Yego. Apari yo kuvuga ngo ni career na amafaranga, niki kuba muri siporo ubuzima bwawe bwose byakunguye? Siporo yampaye ibintu bikomeye cyane. Siporo yampaye buri kimwe icyo ari cyo cyose. Nta kintu nshinja Imana kugeza uyu munsi.
ibyo abantu bose batunga bakumva ko bagezeyo narabitunze cyangwa ndabifite mbishimira Imana ariko ibyo ngibyo byose ntacyo bivuze kubera yuko icyo nabonye kiruta ibindi ni abantu siporo rero it's like a passport, it's like a visa. Iyo uri umusiporutifu ahantu hose winjira urisanga, ni nayo mpamvu uyu munsi nisanze muri ino televiziyo. Right. Ubwo ngo byaguhaye abantu, byaguhaye community. Byampaye abantu kandi nta mutungo ungana nk'abantu. Wow. None nyuma yo kuba coach, I mean wize ibya sport, what's next? Uri gupanga iki? Abantu bitega iki kuri wowe? Kuri njyewe ntago jani yanjye njyewe ndayigera ku musozo kuko still now hari ibintu byinshi ndimo ndategura, mfitemo nka projet byo gukora back kugira community mfasha. Muri ibyo rero harimo no gukangurira abantu gukora siporo kubera yuko isi ya none yajemo indwara nyinshi. Abantu bararwara diabete uburyo bworoshye, abantu baragira za stroke uburyo bworoshye, ariko nta musportif upfa kugira indwara nk'izo ngizo. Mu byo rero ubu ngubu ndimo nditaho mu gihe gitoya, Imana nimfasha nkagera ku rwego numva nshaka kugeraho. Hari ibintu byinshi numva ntegurira abantu numfasha nawe, wenda tuzongera dukora ikindi kiganiro. Hari ibintu byinshi numva nshaka kuzageza ku bantu, yaba abo turi hafi, yaba tutari hafi, yaba kubishyira kuri social media, yaba kuba mpari physical, ariko ndumva ari ibintu byinshi nteganya kuzakora kubera yuko ari contribution ngomba gukora muri siporo kubera yuko na siporo ari contribution yamaze. Wow. None se ubu ngubu nta kado waduhara abagore turi muri challenge, ntabwo tubera coach? Ni umuntu wari wese ndisabiye ikintu nabaho ubu ngubu kubera yuko unyumva wenda bigire nk'inyungu. Siporo n'ubuzima. Yego. Iyo niyo message nabamo nk'impano. Siporo n'ubuzima, umuntu ukora siporo buri abaho neza. Yego. Abantu bagomba gukora bagashaka ubuzima, ariko nyuma y'ubuzima bagakora na siporo. Icyo ni kimwe. Ikindi umuntu wese wangiraho icyo nkeneraho ngishoboye ndi ready kubitanga kubera yuko ibyo mfite nabibonye kugira ngo nzabashe kubigeza ku bandi. Amazing. Okay, mwabyumvise? Are you ready kudufasha kwitanga, kuduhereza byose? So we are blessed to have you. Thank you. Wow. Ndimo kwibaza ibibazo ndimo kwibaza nicaranye nawe. I'm wondering noneho abandi noneho batarimo like bari kukubona. I was shocked. I mean I was impressed kumva CV yawe twicaranye. Buri hari igihe umuntu aba areba umuntu bisanzwe nta makuru afite, nyine abona ari ibisanzwe, you know. Urimo kugenda uvuga ngo ni coach, urumva ariko utazi ko yabyize. Urimo kuvuga uti no muntu n'umukinnyi ariko utazi what it takes kuba umukinnyi. Ese wa mugani bisaba iki kugira ngo nawe umukinnyi? Ni urugendo, ariko ni urugendo rukubiyemo ibintu bibiri. Bikubiyemo ikintu bita discipline. Discipline nayivuga nko mu bice bitatu. Discipline ni ukumenya icyo ushaka. Discipline ni ukumenya icyo udakwiriye ukakirinda. Discipline ni no kwikunda. Apare yuko abantu bazi ko discipline ari ukubaha abantu cyangwa kugira gute, ariko iyo wikunda ukamenya icyo ukwiriye, ukamenya icyo udakwiriye, kubaha abantu biziramo hagati. Discipline rero igira uruhare runini mu buzima bw'umuntu. Icyo niyo ntwaro ya mbere. Icya kabiri ni ukugira ikintu bita determination cyangwa kwitanga mu kintu, cyangwa kugira iyo sacrifice. Yego. Biravuna, nta kintu cyoroha, biravuna, bisaba ko ubyitangira ubigiramo ubushake, ariko ukabigiramo ubushake ufite n'iyo discipline. Iyo discipline rero uyifite ntago uyu munsi twaba dukeneye diet, ntago uyu munsi twaba dukeneye mu bihugu byateye imbere hano muri diaspora haba ari ibintu bita vitamins,
zifasha abantu kwibustinga. Ibyo bintu byose ni ukuvuga ko umuntu hari discipline aba yaratakaje agasaba ibindi bintu biza kumugarura ku murongo. So iyo ufite rero iyo discipline ibyo bintu byose ubishyira ku murongo kandi bikagenda neza. None se nonde njye nakomeje mwitegereza ukuntu ukora utuntu twawe kuri gahunda, uranambwira uti ngenda setinga ibintu byose muri iki gihugu turi busy twese. Wowe umunsi wawe, how does your day look like kugira ngo ube ibintu byawe biri kuri gahunda, uri discipline? Uvuze umunsi waba ubigize bito, ariko kuvuga ngo umwaka wanjye ubuteye ute? Nawo wawuduha upanga umwaka wose? Umunsi ni akantu gato, ariko umwaka wanjye ukuntu uteye bidahinduka. Bidahinduka harimo gusenga, icyo kintu cya mbere nkora. Ikintu cya kabiri nkora, njya nshaka kurya, wumva ushaka kurya. Ntabwo njya kubera ko nabonye ibiryo gusa, ariko ndarya kugira ngo ngire imbaraga. Icya gatatu ndakora, nzi ko kugira ngo mbeho ngire kubasha kugira ibyo nkemura, ngire ABCD nkemura, ngomba gukora kandi ngakora n'umutima wanjye wose. Icya gatatu kitabura mu munsi wanjye ni ugukora siporo. Hashyuhe, hakonje, mbe nishimye, mbe mbabaye, ngomba gukora siporo. Ikindi kitabura mu munsi wanjye cyangwa mu mwaka wanjye kisubiramo igihe icyo ari cyo cyose ni ukuruhuka. Ndaruhuka bihagije. Uraza kutukubita mezire zabyo? Ndaruhuka bihagije cyane. nk'amasaha angahe? Amena uruhuka unyene gute? What do you mean kuruhuka? Nta kazi mfite k'ijoro, ntago iyo birangije ubundi saa 3 ntarajya mu gitanda, imba ndi mu gihombo, imba nishe schedule yanjye. Ariko ubundi mfite akazi k'ijoro nagakora nkagera na mu gitondo kubera ko tubaho, kubera ko twakoze. Ariko nta kazi gahari, nta yindi mpamvu yindi yose ishobora gutuma ntajya mu buriri saa 3. Nshobora kugira umwanya n'abantu n'inshuti, ariko nubwo nagira umwanya n'abantu n'inshuti iyo bigeze birenze saa 3 bikarenga saa 4 nkageraho nka retari y'amasaha 3, ubwo umunsi wanjye wangiritse muri makeya ndaruhuka. Wow. Hari nibyo twabuze. Gukora siporo buri munsi, kuruhuka, ugasenga, ugakora cyane. Yego. Utwo tuntu nanjye ngiye kutwiga. Ikindi ntabwo ngikora cyane, wenda ntashyizemo. Ndi umuntu ukunda gusoma cyane. Gusoma? Nsoma igitabo cyane. Ntabwo nsoma through internet. Mfata book, mfata igitabo. Buri mezi 3 ubundi mba ngomba gusoma page 3,000. Wow. Ibyo bintu rero mbikora nibura nshobora gusoma nk'ibitabo 4 mu mwaka. Amazing. Uko byagenda kose ngomba kugira iminota 25 yo gusoma igitabo iyo ndi mu rugo. Ntari mu rugo birumvikana ko mba ntagendanye n'igitabo. Ariko biri mu bintu nkora. So cool. Ikindi gifite umwanya mutoya ni ukureba filime. Nkunda kureba filime cyane. Kubera ko nkunda kureba filime, harimo inspirations nyinshi muri filime ndeba, kuko abantu nkamwe mugira ama TV mwiritekerereza nyuma mugatekereza n'abandi bantu. Ni nabyiza rero kuba umuntu yagutekerereje ariko ukabimenya, ukaba wajya muri platform ukamenya icyo atekereza. So biri mu bintu rero nkora uburyo budahinduka, uburyo bufite consistency. Okay, that's good. Akabazo k'amatsiko. Nk'ubu ngubu iyo uri umuntu uri known nk'uko nguko, mu Kinyarwanda nyine babyita ngo ni abastari. Ibyamamare mu Kinyarwanda ntabwo ari abastari. Star ubanza ari urundi rurimi. Yego. Ko umuntu iyo abaye expose kuri urwo, abaye public figure, reka bari ko mbivuga, usanga iyo uri umukobwa urumva n'abahungu baba bakugendaho. Iyo uri umuhungu abakobwa baba bari kukugendaho. Yego. Umanaginga gute fame yawe? Fame rero njyewe ntago na n'ubu ndasobanukirwa icyo ari cyo, kuko mbona ko ibyo mbona mba mbideservinga, ni ibintu mba nkwiriye. Niba umuntu nkunda buriya bafite impamvu zo kunkunda. Sibyo rata. Ntago mbifata nk'ibintu bishobora gutuma hari uwo nakandagira cyangwa hari uwo nabwira icyo ntakwiriye kubwira.
ahubwo ndushaho kubaha Imana kubera yuko buriya hari icyo Imana iba yambonyemo, hari icyo Imana iba yangeneye kuri njyewe. Rero ni umwanya mwiza kugira ngo mbone ko hari ikintu ushobora kugirirwa kubera ubuntu bw'Imana. Gusa harimo ibintu biri positive byo kumenyekana, harimo n'ibintu biri negative byo kumenyekana. Mu magambo make njyewe fame yanjye yaramfashije cyane mu buzima bwanjye mbamo. Nta hantu ndatembera aho ariho hose ngo mbure umuntu nzi, ntabwo ndahura n'ibibazo ngo mbure umuntu binkemurira. Mpura n'abantu banzi njyewe ntabazi, ariko ibyo ngibyo bimbayeho mbona ko nyine ari ubuntu bw'Imana. Gusa bireponda muri karagita zanjye zivuga ngo gira neza wigendere cyangwa ntawe umenya ejo. Yego. Kubera yuko hirya y'ejo buriya ni ibanga. Niba ari ibanga rero bisaba yuko umuntu yitwara neza kuko wahuye nawe uwo ari we wese, kubera ko utazi icyo ejo ashobora kukumarira cyangwa ushobora kumukeneraho. So njyewe fame rero ni ize kuri njyewe. Ireponda muri discipline, ngomba kwiyubaha, ngomba gukora ibyo ngomba gukora, bigatuma fame ntabwo njya nyibara nka tools yo kungira uwundi muntu. Anyway, nta nubwo ndi fame. Yagute se. Nta kibazo nyine abantu bari famous nyine hari igihe baba bari humble nkawe, ari nabyo byose discipline. So ubwo nyine ntabwo uri famous, ninjye uri ibyo. Wenda nkawe wowe ufite platform nk'ingiyi yabashije kunyakira, nsaba n'abandi bantu yuko bakugana bagakora subscribe, sibyo? Hanyuma ibyiza bakuraho ngaha bikabafasha kugera ku nzozi zabo cyangwa kuri goals zabo. So mwe muri fame kubera yuko the purpose zanyu nizo guhindura abantu cyangwa gufasha abantu kuva mu ntambwe imwe mukagera mu zindi ntambwe. Ngewe kuri njyewe rero nkamwe mbabonamo nka fame person kubera yuko muri ba game changer. Kuri njyewe rero mbona yuko ubinsunikiyeho. Thank you, I receive. Legend famous. None nagaki kantu wumva wibuka the funniest moment in your life, ahantu ushaka kwibuka kwa kundi ikintu kiba cyarabaye umwaka ushize wakibuka uryamye ugaturi kugaseka nta muntu uhari? Ngira ibintu byinshi byashimishije cyangwa sinzi niba ari ukunshimisha cyangwa niba ari the funny thing. Ibintu nakoze nkumva biri funny. Ngeze mu Budage nabonye abantu bagenda kuri scooter. Scooter it's like a skate, ariko ari scooter basunika gutya. Okay. Ngewe nkabona abantu bose nyine arahita aragenda kuri scooter. Ndavuga ariko why not ngewe ngende ibirometero 5 ngo ngiye kuri supermarket gushaka y'umukati, hari scooter abantu bakodesha amayera 3. Let me take hanyuma ngende. Noneho ikarita nari mfite yampaga access yuko nshobora gufata ikintu cyo cyose. Yego. Scooter ndayifata, scooter nyijyaho iranjyana, ariko nabuze ahantu mfatira feri. So feri rero kuno byagenze mu Kinyarwanda rukundo abantu bavuza induru. Nayigiyeho mbura feri mvuza induru. Mvugije induru umuntu aranyitambika nikubita hasi. So kuri njyewe rero ni ibintu ntajya nibagirwa kubera yuko byari funny cyane. Oh my gosh. Ikindi kintu cyambere funny ntashobora kwibagirwa, cyambayeho ndahano biti Buruseli. Nari nkumbuye kurya umuceri biti pilawo. Noneho baratubwira ngo n'Abahinde nibo bazi guteka ipilawo. Hanyuma tujyayo dusaba umuceri, ariko noneho baratubwira ngo you need hot. Ufite ukuntu rero bavuga ibintu byabo ngo hot, spicy. Ndavuga ngo yes. Ndavuga ubu ngubu bagiye kumpa umuceri ushyushye kandi urimo ibirungo. Ikintu bamaye rero baguhaye hot spicy se together cyangwa bacuzingiye whatever? Ngewe barancuzingiye kubera yuko bamaye ibiryo birimo urusenda rutabaho. Baguhaye urusenda rurimo ibiryo? Urusenda rurimo ibiryo, reka tubivuge gutyo. Icyo kintu rero nacyo kiri funny kubera ko ninjye wikoreye choice. Uravuze uti yes. Maze gukora iyo choice ibintu nabonye. Ikindi
nari nasohotse ndi kumwe n'abandi bantu nabaye oburije kurya ibyo biryo hanyuma hari harimo abana harimo abantu bakuru ariko twari turi kumwe n'umuyobozi wacu numva yuko ku ibyo biryo kutabirya ari njye wabisabye bishobora kugaragara nabi so ubuturage bwanjye ari nabyo bihe nyine ndemarika muri njyewe urusenda nararuriye mbaga ndarumara ariko kuva uwo munsi amaso ntago yatukuye gusa ni ibindi bindi kuva uwo munsi nambara amarinete ubona njye nawe iki kiganiro cy'uyu munsi twacyita yuko waje kudusura ntuzagaruka se ubu kugaruka ni mu ntumira nzagaruka oya babibaze babitubwire muri komenti ariko mwabivuga mutabivuga njyewe ngomba kubana n'ibyamamare azagaruka umuntu uzadufasha akadukocinga twebwe abagore tukamenya dayati tukakora exercise tukaba healthy tukamuha abana akabakocinga harya ngo kocinze Isonga Academy something nta nubwo nzi kubivuga reka it's okay ni National Academy ni akademi y'igihugu habagamo abakinnyi ba equipe nationale. Wow. Guys, abantu muri diaspora especially in US, umuntu ufite umwana uzi gukina, ufite ikina uri muri sport biri seri, murabizi ko afite akazoza, afite future nziza. So mwamubonye rero. Reka uyu munsi rero duclosingire hano. Yego. Nakagaruka buriya tuzongera tubatumire, hanyuma n'abantu bazagira ibyo batubaza cyangwa nibakwifuza tuzongera tukubwire ugaruke. Abandi mwese, thank you so much for watching. Remember to subscribe, share, hit the notification bell kugira ngo bitazajya bigucika. Hanyuma bye bye. Ciao.